Zose bamwita Ursula. Just who the hell might you be? Ntabwo hano wakagombye kuba uhari. Ursula, Nitwa Ursula. Majesty. Cyangwa se unyite nyiricyubahiro. Fish. Who are Uri ifi. the person whose valet you either knocked out, strangled, or tried Atorinde nta ndi umuntu nyiri hano utagombye kwinjira hano. tentacles are for. I was invited here. This is my Natumiwe kuza hano. Aha ni urugo rwanjye, sinagutumiye. send for you. Then what? Ako kanya imbwa ziraza. Ursula yinjiye mu nzu ya yande avuga ngo natumiwe muri iyi nzu. Imbwa zaje zimoka. Hari undi winjiye yiswe Cruella, twigeze kumubona. They don't eat fish or dragon. Ndabona dragon n'ifi byahuye. Unless I tell them to. Izi mbwa zanjye ntabwo zijya zibarya ntazibwiye. Reka nzibwire zituze. Yiswe Cruella, abwira inyamaswa zikumva. I'll take it from here. Ibisigaye ndabyikorera. Who's going to tell me what in the hell I'm doing in this god? Mumbwire ndakora iki hano hantu habi? Question, because this ghastly place is my home. Hano hantu ni iwanjye, ahubwo ndabaza murakora iki iwanjye? I received specific instructions. As did I. Nakiriye ubutumwa buntumira muri iyi nzu. Na Ursula aravuga ati nanjye nakira ubutumwa buntumira muri iyi nzu. Don't even think it. Now, ladies. Bagore, Tear each other apart. mwigabane, mwikwicana. Peace. Ndabashaka muri igice kimwe. Rumpelstiltskin. Rumpelstiltskin. Guilty. Niwe watumiye abantu bose mu rugo rwanjye. Giti icyaha kirampama. Yeah. The reason for this little tete-a-tete-a-tete. Impamvu tetetete nabatumiye hano mwese We all have something in common. ni uko hari ikintu duhuriyeho twese. Taste. Rampo uwo munsi niwe watumiye bariya barozi bose uko ari batatu ngo bahurire muri ruriya rugo. Once Upon a Time episode.